Njye mba numva umwana w'umwaka 1 yakagombye kujya mu cyumba cye. Oya sha, umwaka 1 nanone sha maba ari agahinja. Umwaka 1? Umwaka 1 ntabwo ujya ubona utuvidewo tw'umwana urara wakitinga ibyo nyina na se bararamo. Ku mwaka 1? Ntabwo ujya ubibona? Ngewe nibura ku myaka 2. Imyaka 2 avuga buri kimwe cyose. Nyine aba avuye ku ibere, sibyo? Hey guys! Muraho neza, mumeze mute? Turashize. Se Mpinganzi wagiye utuma buri munsi mvuga ibintu nkabishyira ku murongo. Mumeze mute? Njyewe meze neza, igitondo cyiza, turebye igitondo, ku baturebye nimugoroba mwiriwe mute? Njyewe nitwa Ngwinondebe. Nanjye nitwa Mpinganzima. Turahaye ikaze nanone kuri Joro TV Show, abatatuzi turi Impanga. Impanga, urumva? Amahasa. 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 Twins. Twins. Mu kiganiro. Abarongo. Abarongo. Urumva? Harya ninde watwemera ikiganiro wabyaye abarongo? Ni Ninde Murekezi. Musarongo? Ni Murekezi. Umusarongo. Musarongo. Urumva? Tumeze neza nanone, mukore subscribe ku batarakora subscribe. Be filima. Shema aragiye ngo tube dufilima. Ubu ngubu dushatse Tube twavuga ibintu twite. byose tukabivuga, tukanatumya kamera tukavuga ngo byapfuye. Byapfuye, byapfuye, byapfuye. Ubu tumukorere plan. Nde, Shema. Asanga twamuvuze tukamuvuga. Agiye kuduteza. Ahubwo kereka tuyivanze nonaha akaza yahita bikupa, nicyo kibazo. Ntabwo yabimenya. Jose, urashaka gukora plan? Ndakwihane. Shema noneho yazadufilima turi mu bugoryi, noneho ako si twe ko yabidukoze. Ika kandi yagize ngo natwe tugiye kubimukora. Sha tumukorere icyo sawa yashawe ya. Reka nkubwiye, Shema yakirasa buriya ko bambukiye. Aragarutse noneho zimeze neza. Jose uri mafuti mafuti mafuti. Shema, Josette yagiye kugukora prank ndabyanga. Ntabwo wabimenya. Josette yavuze ngo tumukorere prank, tumukorere, ndabyanze, simbyanze, sindi umwana mwiza. Wigeze ubona ukora prank? Kandi nawe yararimo none yandeze mbega umukobwa, Yezu we, mbega umwana. Ye. Nuko yambaye inkweto nziza Mpinganzima yanguriye. Turashize noneho mukayireba. Naziguze ni nuzazimpaye Inosa shoes. Shyira hasi se nyine bazifilime, ni nziza. Nziza, njye rimwe mu kiganiro akampaguruka. Tada! Mvagira inkweto nziza kandi za original. Noneho iyo ari umuntu ugiye uvuga ngo noherejwe na Mpinganzima cyangwa na Melissa, ntashobora kumuha inkweto. Nambaye usibye ko urukweto adatanga rwiza. inkweto mbi, ariko aguhitiyemo nyine urukweto ukavuga ati aha niho nari nkwiriye koko. Ni izina ry'Imana. Yambara ndadidimana. Nagiye kumureba nshaka inkweto, arambwira ngo inkweto yonyine yakubera muri ibi bihe yitwa New Balance. Yampaye iyi nkweto, nanjye mfite isa gutya. Urumva? Aka New Ni mu Balance. mugane, ni ukuri kw'Imana, nta mikino irimo, nta na nta n'iki. Aho niho. Agira acuruza inkweto nziza kandi ku giciro bamuzanye abo tutaziranye, ariko acuruza inkweto nyine z'ubwoko zifunze, ntabwo wamusanga na barene cyangwa high heels, wapi. Aya abahungu. 0780671100. Noneho 07807100. Wajana. Noneho iyo umubwiye ati hari umuntu nshaka gutamo aka gift, ewana Abikora abigira nk'ubukwe. ibye, abigira ubwe. Noneho ikintu kirenze ahita azikuzanira no mu bikarito yakamase. Wewe inoze wewe. Nuko noneho njyewe mfite ikibazo, ese mpi nanjye ngiye kukikubaza noneho wanyica. Uracyarana na Skyla? Yishwe turarana yakamejeje yarwaye. Ariko none se ubyumva ute ababyeyi bafite abana bavuye ku ibere bakaba bakirarana nabo? Ese ubundi ikibazo cy'amatsiko, umwana yakagombye kuba mu cyumba cye ku myaka ingahe, ku gihe kingana iki? Ku myaka 2 nibura. 2? Umwezi ukaba akureba gutya? Nyine kubera ko 2 aba acyonka. Sha, mwana w'imyaka 2 rwose, umwaka umwe n'igice aba ari muto pe. Sha, natakubeshya. Eh? Natakubeshya, ntakubeshya, njye mba numva umwana w'umwaka umwe yakagombye kujya mu cyumba cye. Oya sha, umwaka umwe nanone sha, aba ari agahinja. Umwaka umwe? Umwaka umwe ntabwo ujya ubona utuvidewo tw'umwana urara wakitinga ibyo nyina na se bararamo? Ku mwaka umwe? Ntabwo ujya ubibona? Ngewe nibura ku myaka 2. Imyaka 2 avuga buri kimwe cyose. Nyine aba avuye ku ibere, sibyo? Ntabwo nanone umubyeyi azaza abyuka ngo ajye konka. Ntabwo. Nanone Umva nkubwire, hari ukuntu, bon, sindabikoraho, ariko hari ukuntu nabonye ababyeyi bameze ni ukwikama, ubwo ni ukwikama amashereka bakayashyira muri biberon, cyangwa umwana w'umwaka umwe aba anywa igikoma, aba anywa amata, aba arya, aba agize ati umakinga sure ko ari we umusinzirije, akararana n'umutantine mu cyumba cye, hanyuma kwa kundi yicura mu ijoro ukamukubita biberon, urabimutoza, ni ukuri. Ariko uwo mwana uba wamukuye ku ibere tayari. Oya, none se ni ngombwa ko mu ijoro arayonka? Ega n'umubyeyi nicyo nyine kigora, urimuka ukajya kumureba byibuze rimwe mu ijoro, ni ukuri. Ahubwo ushobora kuryama ugasinzirirayo bagahita bakwirukana. Ntabwo umubyeyi yaryama ngo asinzire, mba numva ataheza. None se ubundi Rega umwana w'umwaka umwe aba agisinzira kabisa akagezayo, ntabwo Jose. ubona mukoma, ni ukuri ntubona mukoma ngo abyuke. Ntabwo urabona umwana w'umwaka umwe wanze gusinzira kandi mwifitiye gahunda yo guca impaka? Ni Akajya kimwe nuko byanga. uruhinja rutazi ubwenge nabwo rwanga gusinzira, ni ahantu bihuriye. Sha, birahahuriye. Umwana w'umwaka umwe kuvuga nabi se akamenya ko uvuze nabi? Rega n'uruhinja, nese ko uruhinja uvuga nabi mu nda rukabisensinga? Ni umwana nyine, aragomba kubisensinga, si umuntu se? Noneho ukajya kumva kakabura ma papa yarakubita mama. Oya, uwo mwana aba uvuga utyo n'umwana w'imyaka 2 kabisa, sibyo? Nibura ku myaka, urumva kwa muganga wenyine aba yaravuze ko ku myaka 2 umwana agomba kuba yaracutse, sibyo? Iminsi 1000. Ingana n'imyaka 2, ingana n'imyaka 2. Ubwo ngubwo bivuze ngo aba ari mature kabisa, bidahagije, ariko aba ari mukuru, donc aba atangiye ubundi buzima bwo kuba umwana, ariko atonda. Aba ari muri crèche. Yego. Uwo mwana iyo ababyeyi be batamwinjiza mu rugo, Njye bamuzana ntabwo ari kuri uko crèche. mbyumva pe. Njyewe mbyumva ko Mba imyaka numva 2 umwana w'umwaka umwe. Ahubwo reka nkubaze, bimera gute nyine, utoza gute umwana kumuraza mu cyumba cye akabyakira? Nyine ni iyihe strategy abantu kenshi bakoresha? Icya mbere, ugomba umwana wese aho ava akagera ugomba kumuganiriza, aba ari muto, aba ari mukuru, aba ari mu nda, ugomba kumuganiriza. Umwana urabimuganiriza, ukamubwira rero ugomba kura iki cyumba ni icyawe, ukajya uhamwogereza, utuntu twose akamenya mu cyumba, na saa sita akaharyama, bakamufungira, akamubwira genda mu cyumba cyawe, ibintu byose mu cyumba cyawe, ibintu byose mu cyumba cyawe. Aramenyera ko ari mu cyumba cyawe. Niyo umubwira kujya kuryama, umubwira ngo tugende mu cyumba cyawe kuryama, donc arabimenyera. Rero hari ababyeyi bamenyereza bitandukanye. Hari ubwo ubanza ukamuryama iruhande, ukamuryamisha agasinzira, ukamubyuka uruhande. Hari n'ubwo umubwira ngo jya mu buriri uryame, ukamushyiramo utuntu tumusinziriza agasinzira. Hari n'ubwo bamuheka bakamuryamishamo, mu gitondo akisanga aryamyemo, sibyo? Hari n'ubwo umwana wamumenyereje gufungura icyumba akajya mu buriri, akagusezera bonne nuit, bonne nuit, agasinzira. Hari n'ubwo umusomera igitabo agasinzira. Donc buri wese, buri mubyeyi na strategy ye, ariko nko ku bwanjye kumutoza kujya mu cyumba cye akaryama ni byiza. Ikindi, akaryama isura yawe ayifite mu maso, donc bishoboka akaryama azi ko mama yamuryamishije, arabizi ko mama amujyanye mu buriri. Sometimes amusomera igitabo, sometimes amuryama iruhande, sometimes bari kuganira agashutuka yasinziriye, cyangwa papa we, bitewe n'igihari. Rero njye nibwo buryo nakoresheje. Narabimubwiye ko kiriya cyumba ari icye, kiriya ari icya papa na mama, kiriya ari icye, arabimenyera nyine. Noneho ikintu kirenze ni kubera iki abana bamaze gukura, nka Sikayira afite agiye kugira imyaka 4, ariko nyine ni umwana ukunda kuryama yumva story. N'iyo umuciriye umugani uri kumusinziriza, iyo agiye kongera gusinzira gusaba kongera kumucira umugani. Kandi hari igihe nawe uba wawuhibye ukajya uri Mbabwire rero ukuntu impamvu ukihimbira. Uzi impamvu yaba? Babanye ukuntu none asigaye azi kuyiririmba. Nyashya naho wanyibukije undi mugani nzamucira mwana. Akabatoni. Nzi kuyiririmba gutya. Ndabakwibutsa mu kanya. Urumva, iyi mpamvu uzareba niyo umwana wamumenyereje ari uruhinja, ukamumenyereza mu ntoki, si ahamenyera se? Nyine n'umwana arabimenyera. Icyo wamuhaye nicyo afata. Nka Precious ntabwo ashobora kujya mu buriri wenyine ngo aryame. None se Ntabwo bishoboka. umuntu, tuvuge nk'umuganga cyangwa se umuntu ukora ijoro, eh? Ashobora gusiga umwana we aryamye mu cyumba cye, cyangwa wenda amuryamana na se kugira ngo cyangwa umugore ufite umugabo ariko utaba aho ngaho. Reka umbwire, ikintu cya mbere abantu twese tugomba kumenya, sibyo? Uburinzi ni ubw'Imana. Icyo ni cyo cya mbere, sibyo? Waba uhari, waba udahari, ikintu cyashatse kuba ntabwo wagitangira. None nturyamana n'umwana ugasanga yarembye kandi mwaryamanye? Icyo bigufasha ni uko ubyuka, hari n'igihe ubibona mu gitondo, hari n'igihe wihindukiza ukamukora yabaye umuriro. Ariko nanone iyo ufite umutima urabyuka ukajya ko yiyoroshe, ko yagize, ni ibintu ubuzima Niko ababyeyi busanzwe. disi. Na mama wanjye yajyaga aza niba supanete iriho, Nyine niko bimeze. twiyoroshe, Noneho rero akatuzanira amazi. Abana bagomba kubatoza kurara bonyine, amen, bagakura. Uzi ikintu bifasha? Umwana yiremamo Responsible. Yiremamo kuba responsable. Uko byose kose amenya ko gukora pipi isaha zageze nta muntu uri bumubyutse, sibyo? Nk'ubu ndarana na Rwema na Precious, narababyutsaga bakajya gukora pipi, ariko ubu Bibaza ko Sikayira akubyutse ati hahiye shabe. Noneho ubu ngubu we ntawe babyutse, barabizi ahantu bagomba kujya gukorera pipi, barabyuka bakijyana. Mw'ijoro? Mw'ijoro. Ariko barara itara ryabo? Reka da, nabibaciyeho kera. Ntabwo nanjye byaranyekamye ku buryo ntajya ndarara ahantu hazimije. Ncana akabajuru, byaranyekamye. Ese biriya biba ari ibiki? Ubundi wakagombye kuryama ahantu haka. Nkabonye ababyeyi bari ku kiriri bakunda kuryama ahantu haka. Ni ukubera ko ntabwo babasinzira n'ubundi ngo baheze, bahora barara muri muvomo. Nta na kimwe, njye nta kintu byanyiciye. Uraryama ugasinzira neza? Umva, ngaherayo. Njyewe rero nkiri Impinja ziripfukirana, impinja umva. Njyewe nkiri mu cyumba cyanjye nyine ndi ku kiriri, nararaga nakije itara, ariko nabyukaga umutwe wandiye. Ntabwo ari umutwe w'itara rero. Nkumva ibishirira birahari. Oya, nta nubwo niyo nabaga nsinze nkabyuka ngasanga itarira, wagira ngo ni nk'izuba bafashe bakakiriza mu mboni yanjye neza, numvaga ngiye nko gupfa. Njyewe Wenda rero nko icyo gupfa. numva kuri aho ngaho, umwana yaba se adahari, ntabwo ugomba kumumenyeza kurara iruhande rwawe. Yego ni igishyika cy'ababyeyi, yego ni urukundo umubyeyi abigomba umwana, Ko bigora umwana. Ariko hari Kwigobotora umwana. Ni nk'uko kureka konsa bigora. Nimba ari ikintu cyangoye kuri iyi si, ni ukureka konsa. Ariko Ariko biba biri ngombwa, sibyo? Ariko biraryana. Noneho ikintu kibaho ni uko umwana hari ubutesi bumushiramo, ni ukuri. Njyewe mba mbona ari na byiza umwana kuba agira icyumba cye n'umubyeyi akagira icye. Azakura hari respect agomba None icyumba cya mama we. Azakura hari responsibility afite ku cyumba cye, agomba byuka agikore, agomba byuka azi nyine icyumba icyo ari cyo, sibyo? Niho uzasanga umwana ararana na nyina kubera ko yamenyereye ko ariho ajya kuryama, usanga bisi urugi arinjiye, nyina ari kwisiga. Yambaye ubusa. Sibyo? Cyangwa se Ngo hari story numvishe, ngo hari umuntu wari uri kwisiga, umwana we afite telefone aramukamera we, ariko atabizi nyine, yari uruhiye, yari umwana w'imyaka nk'ibiri, aramukamera kwa kundi abana bacokoza, asanga kandi ari kwisiga, asanga yayishyize kuri status. Mbo telefone yo ku bana ni iyindi topic kabisa, ni iyindi. Umva nkubwire ikindi kintu. Ese Ni byiza ko umwana umureka akirarana, cyangwa wenda aba afite umuntu bari burarane? Njyewe mba numva ari byiza. Bakirarana mu nzu, mu cyumba kimwe. Ubwo se yego ni umwana w'imyaka 2 cyangwa 3, ariko se yiyorosha? Ndiyorosha iki se? Akipfukirana. Umwana w'imyaka 3 ntabwo yagiye kuyorosa ngo apfe, keka yinize, ntabwo bishoboka. Kandi ikindi, abafite ubushobozi bashyiramo kamera, abadafitiye ubushobozi barabyuka bakajya kureba. Njye mba numva wamurarana. Uziko ngewe kubaraza, wapi, kubaraza bonyine, kubaraza bonyine byarantaravuye, ku buryo namaze nk'amezi nk'2 ndyama saa 8 z'ijoro. Ariko se n'ubundi ngewe ko ndyama bukeye? Nyine saa N'ubundi 8 ujya z'ijoro. kuryama ubara amasaha nk'3 ngo arabyuka. Saa 8 z'ijoro nabaga nyine nicyo cyambigira, nkajya kureba ko biyorosoye, nkajya kureba ko bakoze iki. Urumva njye ni na babiri barara ku gitanda kinini, barararana, umwe akashyira ukundi ku kuguru, nkaba ndi aho ngaho hafi nakamukuramo. Ese ni byiza ko umwana mu ijoro agira ikintu afata? Nijoro ajye kuryama? Mu ijoro hagati. Kereka abyutse akagisaba. Abyutse akagisaba, ariko kumubyutsa ngo byuka unywe, nka Precious rwose ni kenshi cyane ambyutse ashaka amazi yo kunywa, ni kenshi cyane, kenshi cyane, cyangwa amata. Ayasaba agiye kuryama ahubwo. Rero bafashe rythme y'uko barya saa 12 za nimugoroba, bakiva ku ishuri, bamaze koga bavuye ku ishuri, bararya, bamara kurya saa 1 bakanywa amata cyangwa igikoma, bakaryama saa 2. Barabifashe. Sha, wowe wabatoje neza. Barabifashe, barabifashe mu mutwe, ku buryo n'isaha zo kurya ziragera ukabona bari kwayura. Barabifashe mu mutwe, niyo nabashyiramo imiyaga ari muri Sha, weekend. Nibajya muri segonderi abo ntibizabagora. Twebwe iwacu igihe turi Noneho amasaha yo kubyuka ni za mu gitondo, ni saa 12. Barabifashe, uhita ubona saa 12 bose Noneho ngabo iwacu. ngabo mu cyumba. Mutoze abana kurara bonyine, mutoze abana discipline yo gukomanga ku cyumba, mubatoze kabisa. Hari ibintu byinshi abana nyine bakagombye kuba bato. Mutoze abana kubaha icyumba cyabo no kutagikiniramo ngo bagikoremo ibyo bashaka, kuko nk'ubu ngubu iyo babikiniyemo bakabisasura, bagakora, ndavuga umwe nafata hariya, undi afata hariya mu busazi. Umwaka 4 n'3. Cyane. Ariko nawe Bakabyandurura. Igisirikare. Oya, ntabwo babikora nk'uko mbishaka, ariko barabizi ko baba bakoze ayo makosa. Uko bakura niko baba babizi ko ibyo bintu bigomba kujya ku None murongo. se Noneho umukobwa n'umuhungu iyo ariko gukora byo ndi kubyumva, ndi kwibarishwa. Noneho hari ukuntu baba babigenza, bakajya nko muri garde-robe yabo, umwe akajya aha, undi akajya aha, ubu bambara bakuramo, bambara bakuramo, bayishaje. Ugasanga muri monde y'isi. Precious niwe wagowe rero, niwe mukuru, ahita yicara akabizinga byiza cyane. Rwema nawe agahita ajya kuzana agatorosho. Ndavuze ngo ayo mazi mwamenya vuba. Bagahita bagira. Kandi Rwema arabyenjoyinga, arabyenjoyinga cyane. Rwema barakubagana sha. Barakubagana. Rwema, aya Precious ni inkumi, mfite umwana w'inkumi cyane. Ariko nawe arakubagana. Nawe arakubagana nyine nka mwana, ariko nyine aratandukanye. Noneho ejo yarambwiye ngo mama, ngo maîtresse yarambwiye ngo ndi responsable. Ndi responsable gute se, Precious? Ntose ngo ko ari ukubera ko nagaburiye Rwema ibiryo atabimaze. Ngo yarambwiye ngo ndi belle fille, ngo ndi responsable. Ndambwira uri umukobwa mwiza, ngo nzaza mpora mugaburira, sibyo? Kwishima. Noneho hari n'igihe Rwema anywa nk'amazi cyangwa jus agiye kuryama, bakibagirwa kumujyana gukora pipi. Noneho hari umwarimu atinya, aramutinya. Amutinyira iki? Aharagira igitsu, simbizi niba ariko ari class teacher we, simbizi, akisobaho asinziriye. Noneho Precious yaraje arambwira ngo mama, ngo tujya tuza ngo Rwema bamusuzumemo uniforme, ngo kubera ko ngo aba yanze kuvuga ko ashaka gukora pipi, atinya maîtresse, ntabwo muvuze uwo ari we, ngo noneho ngo mujye mumushyiramo amakabutura abiri. Ibibazo binambwira ngo mujye mushyiramo amakabutura abiri, ngo adataha yambaye uniforme abandi batambaye uniforme. Nahita numva nitekerejeho. Ati narabyaye abandi ariko njye hari utuntu nabonye. Aba nyine twiza, ababyeyi babizi nyine, baza umumaro wabyo bakora nko kumvisha. Hari utuntu tw'utu instrument, reka nkumvishe. Dukora ikizi? Nyine bumvisha umuntu aryamye. Mugiye kumbe ni nk'uko natwe tujya twumva imvura. Ni nkatwe twumva imvura. Natwe iyo dushaka gusinzira tugaheza twumva Twumva imvura. sound y'imvura kuri YouTube biba biriho, biri live. Nyine ukagira nk'akampuri cyangwa aka Bluetooth nyine ushyiramo mu gihe uri gusinziriza umwana cyangwa se gusomera umwana igitabo. Njye nabonye ari byiza, kuko nk'ubu mbibonera kuri Skyla. Ntabwo musomera igitabo, ariko hari igihe mushyira nko mu gituza nkamucira nk'umugani, kandi from nowhere nkawumucira, nkamubwira ibintu, nyine nkamutera nk'udusitori, agatangira yikiriza yikiriza agasinzira, ariko ukamubwira nyine ibintu Gusa nka bitamuhahamura. Rwema ko adashobora gutuma musinziriza, ubwo nk'iyo migani nayicira hehe? Ibyo bitabo nabisoma Uzi gute? ikintu bikora se? Rwema ntabwo bishoboka. Kubera ko Precious atega amatwi. Iyo bagiye kuryama, Precious araryama, ukamubwira story, ukamutera, ukamucira umugani. Rwema ukaba uri kumuzembagiza, arageraho akaba addicted. Oya, Rwema ntabwo kumuheka, iyo mikino nayiretse kera kera cyane. Agomba gukura. Abagore baba barabazwe. Umugongo. Oya, Sabine niwe wamuteteshaga gutyo ku buryo amuheka. Nambwiye nti cikaho, umwana w'imyaka 3 bamuheka bate? Waturi ku Hoye, Sabine nta kintu biba bimutwaye, ariko ni ukumurera nabi. Uraturi ku mugongo. Ni ukumurera nabi Ese pe. Ni koko iyo umwana udahekwa azana umudigi? Oya. Ntabwo ujya ubona abana bameze ngo Ntabwo ari uko badahekwa. Arahira. Ni ukuri, ni uko abagabo badahekwa. Aba afite ikihe kibazo se? Imirire mibi, ni ukuri, ni ukuri. Rosette, abana bose barya ntabwo barya neza. Cyakoze. Ntabwo. Rosette, uzadukorera ikiganiro uri guteka ibiryo, utekera abana bawe. Abana be barya ibiryo biri healthy gusa gusa, ntabwo barya ibiryo nk'iby'abandi. Iwacu Abantu tugira inkono babikeneye ebyiri kabisa. Like, ariko abana Baba bari akayike. Mama akarayike, abantu babikeneye. Sha, hari ibintu abana banjye batazi. Icyayi ntacyo bazi, bakinywa bageze kwa ba nyina wabo. Abangaba amaji aya ngaya asanzwe y'amapome bayanywa ariko papa wabajyanye mu rugo, banywa smoothie. Babakorera ibintu biri biri fresh fresh gusa. Gusa n'abaha n'igihe Boyiro. Anyinginga, aranyiginga ati: "Wambabarira aba bana nkabaha icyayi." Nkavuga: "Ninde wakubwiye ko icyayi kirera abana?" Cyakora kiba kiridiriwe, nta Nta kintu cyakirimo. kintu. Baranywa amata, banywa igikoma. Igikoma cyo ni ubuzima, nabo basigaye bagikunda, kandi icyayi baracyangaga. Yego, ni ubuzima kabisa. Kandi igikoma cyabo sinjye ngishyiramo amata. Kubera? Kiba kirimo soya, njye nivangira amavu. Kiba kirimo soya, amata aje gukoramo Ni ikizi. Igikoma kiba kirimo iki n'iki n'iki? Kiba kirimo ingano, kiba kirimo uburo, uburo. Kibuno ni Kiba kibuno. kirimo uburo. Nari numvise ikibuno. Kiba kirimo amasaka, kiba kirimo utugori dukeya, kiba kirimo soya, kiba kirimo byonyine bikoze sosoma, ariko nshyiramo n'agafu ka sosoma kugira ngo Gahindure Njyewe rero Ariko sosoma nshyiramo nyinshi kugira Reka ngo mbabwire. kiryohe. Sha nitutegura breakfast nzabereka igikoma nywa kiryoshye, nzahita mbaha nimero z'uwo muntu. Noneho ikintu My nkora Lord. Ibaze ko ntanywaga igikoma, ariko ubu nsigaye nkinywa. Nawe niyo mpamvu ngana nkacyo noneho. Njyewe ku igikoma nshyiramo amata. Abana bagomba kuba shaseje y'abana yo ni ndende kabisa. Abana bagomba kwiga kubaryamisha bakaryama bafite kuri kugira ngo Ukuntu nyine wagira ngo nanjye mba ndi kwigiraho, hari ibyo ntakora. Abana bagomba kugira imyenda baryamana, sibyo, kugira ngo Ni ibintu bahumeke. Niba abana batarwaye uruhu nk'urwa Precious, kuko Precious wanjye arwaye uruhu, abana ntibakabasige nijoro kabisa, batuma impu zabo zidahumeka, even n'umuntu mukuru, sibyo? Umwana agomba kuryama atiseguye. Hari abantu basegura abana babo, kimwe n'uko hari abana bakunda gusegurwa, ubona bidashoboka. Nta mwana ugomba kurara yambaye amasogisi, ni bibi pe. Azirika ntuzarebe n'umuntu mukuru abyuka yishimagura. Ni bibi pe, ariko umwana nimba uko agati mucomeka mu cyumba, kariya gati gaheza n'umuntu mukuru kamuheza umwuka. Mwibyige kugacomeka mbere y'amasaha 2, mufunge icyumba, umuti ukore, mugacomokoremo. Cyangwa Murinde abana guterura amadodora n'ibiki byose, mucheckinge ko muri icyo cyumba cy'umwana harimo humidité, donc mubihe umwanya kabisa. Munsi Munsi muhakoremo isuku, Sorry. havemo ivumbi. Donc ewana nibiba binakunda, habe harimo garde-robe yabo yonyine, kandi nayo ihora ifunze. Nyine icyumba cy'abana kibe Cyubahwe. kiri Kandi préparé twe ku rwego ruri hejuru. Twita ku cyumba cyacu, ugasanga tumeze ngo Ibintu byose, ngo ibase y'umwana yogeramo ngo iri hejuru ya garde-robe. Ibyo bintu byose bizana ikintu kimeze nka humidité. Oya, ahubwo aryama ahantu hafunganye. Ntabwo baba bafite ubuhumekero, sibyo? Ku cyumba cya iby'imirire y'abana byo tuzagaruka kubivugaho. Rosette, mumpe like niba mushaka ko Rosette azadutekera nk'indyo eshatu atekera abana be, nziza kandi zumutse. Kandi zidahenze. Kandi zidahenze. Ni imbwija asoroma aho hepfo. Nahinze imbwija kabisa, abana banjye barya Dodo imboga mwana. zose. Ewe, nzabibabwira, nzabibakorera, nzabigisha n'ukuntu umwana arya ntagire akagira immunité ikomeye, I mean, iri hejuru, kandi ari ibiryo usanzwe ubona Uzi. ahantu hose, ariko mu buryo tubitekamo kandi sha biri aho ntabwo biciriritse gusa, biri aho bisanzwe, umuntu wese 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 yabikora. Njye nagiye kwa muganga kubibaza, kwa muganga Kwa Barbara. Kwa Barbara, aricyo kintu kinjyanye. So mwakoze kudutega amatwi, ni akagaruka. Urumva niba uri mushyashya, turagusaba gukomeza kudushyigikira, utere commentaire. Ejo ni ku wa gatanu bandandabara. Umunsi wo kuwa gatanu aba ari mutagatifu ji. Imana ikomeze ibahe umugisha, mudushyigikire, mukore subscribe. Murabizi ko twiyemeje kugira 30,000 by'abantu muri uku kwezi, kandi turabizi ko Sha, uku dushoboye. Uku kwezi shaho, uku kwezi shaho. Mutwitege, tugiye kubaha ibintu byiza gusa gusa gusa. Ejo nibidukundira dufite umutumirwa wa daci. Kuguma hano ni Nibidukundira. ukwiteganyiriza. Kuguma hano ni ukwiteganyiriza, kubana natwe ni umugisha, kandi muraba Ahubwo agaciro mu buzima turahamagara bwacu. Sarongo. Urumva ngaho, bye. Imana ibahe umugisha, turabakunda. Mwah.